Ibihe byiza wakoze subscribe kuri Nyota Vision, naho turakora subscribe, iki ngiki ni igihe cyo kubakora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubona gatanu kuri gatanu. Banyarwanda, Banyarwandakazi, namwe Barundi, namwe Bakongomani, namwe Banyakenya, namwe bo muri Tanzania, namwe muherere mu gihugu cya Uganda. Uyu munsi rero tugarutse kubabwira cyangwa se kuvuga kuri wa mukobwa witwa Stella. Umukobwa wariye amafaranga y'umuhungu amafaranga agera kuri miliyoni 15, amafaranga udashobora gukorera mu gihe cy'imyaka itare hasi y'imyaka 5, umukobwa we yariye mu munsi umwe gusa. Mu by'ukuri rero ndagira ngo ubwo tuje kuvuga ku uyu mukobwa, ndagira ngo tubwire n'abandi bakobwa bafite gahunda yo kurya amafaranga batavunikiye cyangwa se amafaranga batakoreye, amafaranga batazi uburyo yakorewe. Niyo mpamvu ndi hano kugira ngo tubashe kuvuga kuri abo bantu. Niba rero udukurikirana utarakoze subscribe, making sure ko wakoze subscribe, hanyuma tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Iyi channel nabwiye ko izagicaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Ibiganiro bivuga ku muntu wakoze neza, ibiganiro bivuga ku muntu wakoze nabi, ndetse n'abandi bantu bagiye bagira uruhare muri sosiyete nyarwanda cyangwa se muri sosiyete runaka. Mu by'ukuri rero kuri social media mumaze iminsi mubona inkuru ya Frank na Stella. Stella ni umukobwa w'umunyarwanda wari utuye hariya Nyamata. Amakuru amwe namwe dukesha abantu bari basanzwe bazi Stella bavuga ko Stella ubundi yabaga mu nzu iri hari Nyamata, iherere hari Nyamata bakodeshaga. Ariko andi makuru bakavuga yuko Stella yari yarabyaye umwana w'umukobwa ariko afite umugabo umukodeshereza iyo nzu. Mu by'ukuri rero mu gihe cyashize yaje kumenyana n'umusore wabaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika witwa Frank. Hanyuma Frank amukunda nkaho abonye umufiance cyangwa se abonye uwo azagira umugore we w'ibihe byose. Ariko urwo rukundo Frank yamugiriye ntarwo arirwo Stella yaramufitiye. Stella huko yaramubonye, Stella watangira kwimarina ko ari umudiaspora, Stella agiye kujya muri Amerika, Stella agiye gukira. Urumva bwe undi mwana aramubonye atangira kumumaramo imishinga y'ejo hazaza. Mu by'ukuri Stella amakuru amwe namwe avuga yuko yabyaye afite umwana w'umukobwa, ikindi atuye i Nyamata. Ubwo rero mu gihe cyashize akimara kumenyana Frank, Frank ubwo byabaye ngombwa yuko bajya mu bintu byo kuganira ku bijyanye no kubana, Frank arabyemera. Hanyuma Frank amaze kubyemera umukobwa amusaba ko batazakorera mariage inaha muri Afurika. Bemeza ko mariage izabera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Frank ikintu we yahise akora yashatse buryo ki yakumvikana n'ababyeyi ba Stella. Hanyuma rero Frank atanga ibirongoranwa cyangwa se ibisabishwe. Nuko rero famiye yawe yemeza ko umukobwa asanga umuhungu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hanyuma bamara kugerayo deni bakazakora ubukwe. Ndagira ngo ndetse n'abandi bakobwa bose bifuza kurya amafaranga y'abahungu, please mugarukire aho ngaho, mwige gukora nk'uko Leta y'u Rwanda yacu idushishikariza gukora. Ikindi twihangira imirimo ishobora kutubyarira inyungu. Nuko rero Frank na Stella babyumvikanaho nk'umuntu bagiye kuzabana, aravuga ati niba wumva ko ubukwe budashobora kubera muri Afurika it's okay, ngwino muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta kibazo ndahari, ubukwe buzakorwa, ikindi famiye ya hafi izabutaha, ibintu nk'ibyo. Stella ubwo yari afite gahunda yo kuzahitira he kuzajya muri Amerika, hanyuma agahitira akajya no muri Canada. Nuko rero ubwo ikintu cyabayeho, Frank yohereje amafaranga agera kuri miliyoni 13. Amafaranga miliyoni 13 ni amafaranga menshi umuntu adashobora gukora uyu munsi ngo ayabone. Ni amafaranga ashobora gutuma wakora igihe kirekire.
hanyuma rero Frank yohereza ayo mafaranga amafaranga Stella receivinga ariko muri ku receivinga amafaranga bashatse ibyangombwa birabura umukobwa rero urumva yateze indege imugeza mu kindi gihugu kugira ngo abashe guca inzira zo mu mazi ubwo rero Stella aragenda ageze muri Canada muri Amerika Frank ajya kumupresenta mu itorero Frank asengeramo aramwerekana nk'umuntu witegura kuba umufasha we mbo banashima Imana ko Imana yagize neza ibintu nk'ibyo mwarabibonye hanyuma rero hadaciyeho iminsi Frank yaje kujya mu kazi bisanzwe agiye mu kazi Stella nawe ahita afata indege ahita ajyahe muri Canada ariko urumva ntabwo yafashe indege kubera yuko urumva nta byangombwa yari afite ubu urumva ko yaciye izindi nzira za panya bivuze ngo yari afite undi muntu baba bari kumwe wari uri kumworoyanta cyangwa se kumurangira izo nzira zose agomba gucamo Stella rero akimara kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabanye urumva akimara kubonana n'uwahoze ari fiancé wiwe barabonanye hamara iminsi kirenze icyumweru hanyuma rero Frank agiye mu kazi Stella nawe ahita afata rutemekirere hanyuma aragenda Frank aza gusivinga message ivuye kuri WhatsApp iramubwira ngo bro nabonye utari kuri level yanjye nabonye utazambira umugabo wanjye ejo hazaza so bivuze ngo nagiye Frank buraya bifashe nk'imikino ahubwo ati wenda ni joke burya abantu bakundana bizerana ugusanga hari ibintu bimwe na bimwe atakunda kukontaho cyane hanyuma rero Frank ubwo ngubwo akomeza we ukeka ko wenda umukobwa yamubeshye Frank atacyo gukasa ngo umukobwa yagiye da Frank Miss Birashira Miss Tatu Miss Ne aramwandikira akamusubiza aramwambia ati bro ye naragiye ntago nzagaruka ariko Frank nani Stella akaba yari afite musaza we muri Canada ariko bivugwa yuko musaza ari wagiye umworoyanta cyangwa se ari wagiye amurangiza zira zose ubwo rero ngaho yinguko amafaranga miliyoni 10 na zinga 10 zigira muri miliyoni 15 amafaranga Stella aba yariye ikindi ujya mwizeza gubukwe ubukwe ntibukibaye ikindi buri hari ibindi bintu wenda nuko twabonye Frank ari umunyamasengesho cyangwa se ari umuntu wiyegura Imana nabonye ko numu biganiro agiye gushima Imana aravuga ngo mwarakoze cyane kunsengera ku bwanjye numvaga nayihebye cyane ariko Imana yampa umutima wo kwihangana mu gihe gishize nari ndi hano imbere yanyu turi abantu babiri tubabwira yuko dufite mariage ariko byabaye ngombwa ko uwo twagombaga ko kuzabana atagihari urumva abakristo nk'umuntu ari wa presence umugeni abakristo bahise bitufata ku matama baravuga ati se mana uyu mugeni byagenze gute abakurikirana ibintu bya Frank rero ba hafi bo urumva bamukore counseling kugira ngo ibyo bintu abashe kubyibagirwa no kugira ngo abashe kwihangana hanyuma rero Stella na Frank naho ngaho story yabo yagarukiye ariko bavuga yuko ibintu umukobwa yakoze wanyarwanda abanyarwandakazi ndagira ngo mbabwize ukuri mbabwire iki kintu Perezida wa Repubulika wacu ahora tubwira ukuntu dushobora kwihangira imirimo iyo mirimo twihangiye ikatubyarira inyungu tukayibonamo ibyo twifuza ndetse tugatanga akazi ku bantu bari aho ngaho badukurikiye cyangwa se badafite akazi niba rero uri aho ngaho umanitse amaboko utekereza yuko uzarya amafaranga y'abandi kakubayeho buriya ntabwo Stella nawe icyo nzi cyo ahantu ari muri Canada ntabwo Stella yishimye nta nubwo afite umutima buriya umutima ibyo yakoze umutima wo gubyo wimugarurira sibyo niba ushaka kubaho mu buzima bwiza buharanira ukore urumva ukore uke gutegereza iby'abandi urumva niba ushaka kubaho neza niba ushaka kugenda mu modoka nziza niba ushaka kuba mu gihugu runaka giharanire urumva ushaka amafaranga ushaka n'ibyo uzakorayo ariko udategenye ku bintu by'abandi nuko rero Stella njye Stella ndanamuzi njye yajyaga nsanga ahantu nakoreraga
ibintu bisanzwe gutyo tu ariko ntabwo narinze ko afite umutima buryo umeze kuriya we umutima w'inyamaswa buriya ni ubunyamaswa buriya nta hantu mana we uzi ko nanjye nzi ko abantu bagifite imitima imeze kuriya we buriya abandi bakobwa bari inyuma yawe buriya wagize ngo ntabwo watanze urugero rubi ku bakobwa icyo nkubwira cyo site ndabizi iyi videwo uzayireba basi nawe uzigaye uzigaye cyangwa se niba wumva koko ari ibintu wakoze utabitekereje uzafate amafaranga asubize uriya mutipe kuko hariya muri leta zunze ubumwe abantu birirwa birukangira bro hari ahantu haba y'akazi urumva ariko umenye ko kubona amafaranga ariko n'abantu bavunika bashaka amafaranga Frank buriya yamaze imyaka myinshi yiyicisha inzara avuga ngo reka nkora save urumva wenda nini najya muri Afrika nzabona ikintu kizantunga muri Afrika urumva uhura aho ngaho utegeje kurya amafaranga Frank oh my god bibintu wakoze ntabwo ari byo uzigaye ndetse na famiye y'iwanyu nayo niba ari abantu bafite umutima mwiza bazakubaze biriya bintu wakoze sitara ntabwo ari byo usuko utagira umutima kwere gusa Frank nawe ahure senga Imana iguhe umutima wo kwihangana kandi ntiwihebe ukore cyane kurusha uko wakoraga icyo nzi cy'Imana yo mu ijuru usenga Imana izagushumbusha izagwa umukobwa umvugo ukwiriye kandi nawe ukunda kandi Imana yishimira ndetse na famiye yawe yishimira urumva nugacika intege komeza ukore hanyuma Imana izakugirira neza Frank ndagushimiye uburyo wihanganyemo Imana yo mu ijuru ikomeze kukugirira neza iyi ngiri rero ni Nyayo TV show nawe ugakiza gica amakuru amakuru mutabonye ntanu mushobora kuyakurikirana kuri Nyayo TV show making a show ko wakoze subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu ciao ciao ndabakunda thank you.